Tubyaranye abana batanu. Nari mubuze n'ibindi hose ntamubuze. Umugabo wawe tugomba kumukagarurira rero, niba wemera ikimasa tukamukugarurira, ukaduha Mwiriwe. n'inzoga y'amazi Mwiriwe. ahiye. Mwiriwe, mwiriwe muga. Bana banjye, ni iki kikugejeje hano? Mwiriwe, mwiriwe, muraho neza? Yego. Ni iki Kugeza kikugejeje hano? ukabonamo kudutunga ibyo bintu se? Oya, nta Kandi ibyo kibazo. bintu hano muri iki Ibyo bikangara biturutse he? Ariko ndi Oya, nturebe, ntunkamere, njyewe ntunkamere. Oya, nta kibazo. Niko. Nta kibazo, ariko niba nta kintu byaba bitwaye twaganira. Gusa nari nje hano kubw'ikibazo cy'uyu mumama, kuko nari mvuye ahantu ku gasoko, bari bambwiye ko baserereye. Oya. Ndayoboza, birangira ngeze ahantu yari agiye, kuko numvaga babona ko barimo barambwira. Oya pe, oya, ibyo byo gukamera. Hano rero njye ni muganga, nakira uje utugana. Ubwo rero uyu ibyajemo aje hari ibyo yiziyemo. Ntabwo byari ngombwa kugira ngo rero Mwongere uze hano, kubikurikirana, tubabarire. uze Oya, nta kibazo, nimunyanganire kujya wenda tuganire, cyangwa se wenda ngewe ntacyo mbareke mumufashe, kuko niba nta kintu byaba bitwaye mbifate. Oya, oya, oya pe, waba utubangamiye, ahubwo uzagaruka ikindi gihe. Iyo ugeze hano mu ruhumbi rero rwacu, wicara hariya kugira ngo utaza kumererwa nabi, hari imiti imanza kugushyira. Nta kibazo, ndayicara rwose, ndabyemera, ntabwo nabisuzugura, nta kibazo. Ariko niba nta kibazo mwaza kumbwira wenda ku bijyanye n'iby'uyu mumama, kuko urebye ahanini nashakaga n'uyu mumama, ariko ubwo namwe ndaza kubakenera. Aka gati rero ni ukugira ngo kaguhumanure, kugira ngo utagira icyo uba aha ngaha muri uru ruhimbi, ko byari bigitwaye ko hari ibyo arabanza kunganiza neho neza. Yego. Kugira ngo menye impamvu n'ikimugenza, kandi ko atari ngombwa kugira ngo ucyumve biri bugende bite. Nabagiye, nibiba ngombwa turamutumaho agaruke. Ibintu nishyizemo ndabona bitarabuze kunyura, ariko muga, ariko nta kibazo, ntimukore ibintu byanyu, reka nzimye kamera, nta kibazo. Oya. Ndayizimije, reka mbe ndaje. Uzagaruka basi tukabikuganizaho, ariko wagiye wabaye uduhaye akanya, kuko aribyo. Nta kibazo, kamera mbaye nyikuyeho, ariko ndashaka kuza Oya. kuganira n'uyu mumama, ntacyo we mufashe, nta kibazo. Oya, twazagutumaho ukagaruka. Yego, nta kibazo, nta kibazo, nimumufashe rwose, ndaba mari narebe, nibirangira ndaza kuza kumuvugisha duhane gahunda. Humura, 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 sentakigira umugahita. Humura, humura, humura. Muhigure umuhigo, muhigure umuhigo, ababyeyi bakuru, imihigo yanyu igenda ijya imbere, kandi azaze gutura igitambo cyanyu muciye cy'ikimasa n'inzoga zanyu zibashe kuboneka. Nyiramakaba ari hano, niwe uzanye umubabaro wo kugira ngo umushyikire uriya mugabo aze hano, umushakisha hafi, ari hano mu Bugarama, abanguke none aha ngaha turamushaka. Yewe, yewe, uraturuka hehe wowe? Uraturuka hehe? Njyewe ni umunyamakuru, ntabwo. Yewe mukobwa, umugabo wawe dore ari hafi kuza, ari hafi kuza, ukamubonera hariya hafi, ukamukubita amaso, urumva? None se uyu yaba agiye akaduha akanya gatoya tuba turi kuganira muga? Yaba turindiriye hariya, buhagurutse buturindiriye hariya umwanya mutoya. Noneho uyu mubyeyi niba hari ikiguteganyirijemo cy'ikiganiro, aragusanga hariya muraganira, ntabwo byadushobokera. Nta kibazo. Umugabo wawe uri hariya mu kanya aragusanga hariya. Mugana, ndava hano ntamubonye se? Nakwemezwa Umugabo n'iki? Umushyika arimo kuza, ari mu nzira hariya, arimo araza. Nakwemezwa n'iki ko araza amaze guhaguruka? Yewe wa mugabo we, waba we uri hariya gatoya, noneho rero tugategereza umugabo w'uyu mugore ko aza, ko Nta impamvu kibazo. yaje. Nta kibazo rwose, musoreze noneho tuganire, nta kibazo. Yego. Nyiramakamba. Isiga kano gati, mu kanya gato umugabo wagiye kuza. Biroroshye. Mu maso hose uganisha inyuma mu Murakubitanira aho ngaho imbere, arimo kuza, ageze hafi, twabibonye kandi. None se muga, ariko nagira ngo tuganire, ariko mama ndaje umuvugisho basi ho gato, kuko naje ngukeneye, ntabwo ndi bugutunge kamera. Ntabwo ndi buyigutunge, ndagira ngo Iyo foto wamfotoye uyisiga. Yego, ndagira ngo tuvugane inyuma ya kamera njye nawe. Yego.